kubera ko nta bintu byose bizakorwa bishigikiwe ijana ku ijana bizabona abantu bacantege babisubiza inyuma ariko urwaruje ko ni rwahaguruka numenye niho duhuriye ariko ibitekerezo byawe byo kuburi ushigikira gumino cyangwa twirwaneho izo twebwe nk'ibitureko kandi Ashito avandimwe turabiyegereje mu Herero Cinema TV kibisanzwe. Rero turagatoma uzabiganiraho zacu kuko twabibasezeranyije. Uyu munsi rero tujye kuganira n'abasore murababona. Icyo tujye kurebera hamwe rero ni biha bivugwa hano hanze bijanye na conference cyangwa se nihuriro ry'abasore b'abanyamurenge ba muri Canada ryarite kugwa na bamwe muri aba basore kubera ubutoya bwa studio naba ngaba twabashije kubona cyangwa se kwemvita kugira ngo batanga umuco cyangwa se batugezeho igikorwa cyabo uko cyagitegurwa. Rero twinjira mu kiganiro cyacu reka batwibwire hamutse kuri ski tuza gukomeza ikiganiro cyacu kaduhere hano Karibu. Urakoze cyane Imasi kuko ari ubivuze amazina nitwa Maseruka Davide ndi umugabo ndubatse. Urakoze cyane. Akoze cyane nanjye banyita Museveni Ngabo bakunze kwita Ndondo akaba ndi umuhanzi urimo indirimbo z'ikinyamurenge abantu yedi motori nanjye ndi umugabo ndubatse mfite umugore n'abana babiri rero niho tugezeho ya nitwa Ndatabaye Deni Yane di Montoni arandubatse mfite umugore n'abana babiri ya nishimiye kubana namwe mu kiganiro umunsi wano. Urakoze cyane. Rero kubwira impamvu z'umwanya turagerageza twihute ariko mbere rero yuko twinjira mu kiganiro duhere kuri Deni Kirima ya hano urana yifashe ute sama mwitegereje gute hano. Samanda irameze neza kandi akazuba nyine karavuye mumurwa watangiye kuja mu kiwanja abantu bose bari shungu ubwo akaba ari n'umujuweri utoroshe turacyagerageza nyine nubwo nyine zabukuru zirimo guteranwa ariko ubu ngubu turagerageza anyways samimi meze gute muri side Masero ya sama ni klima nziza buri gihe niyo twe tumenyereye nk'aba duturuka muri Afurika ubu nyine kabisa abantu turasusurutse tumeze neza hari umuntu umwe twavuganye arambwira ngo ngiyo sama ije gutya ngo ahita atangira kwiganyiriza winda ngo kera bishize ngo kera abagiye muri winda rero twihuse hari igikorwa cyagitegurwa hano cy'abasore aho mwamutumira abantu bagiye batandukanye abantu benshi bakaba badafite amakuru ahagije ninde uduhereza Deni duhereze umuco w'icyo gikorwa kubera iki kwanze icyo gikorwa cyaje ubu nyine urumva igikorwa twagitekerejeho turi benshi ko turuka mu masitiza atandukanye yo muri Canada ni igikorwa kitari cya Edmonton gusa ni igikorwa gihostinga amasitizi yose agize Canada ko twagerageje kuvugana n'abandi batandukanye kugira ngo tubabwire iki gikorwa no kugira ngo turusheho kunga ubumwe cyangwa se kwegerana ndetse no mu buryo bwo gushinga imizi muri iki gihugu no gutera imbere muri iki gihugu cyane cyane ku rubyiruko tubwirana ama opportunities atandukanye ku bintu bitandukanye kugira ngo turusheho kumenya opportunity dufite muri iki gihugu niyo mpamvu rero twavuze ngo conference muri ubwo buryo tuyoruganize duhure tuganire nk'abasore kugira ngo turebe imbere kuko hari byinshi imbere bidutegereje cyane cyane muri community yacu y'abanyamurenge muri rusange Ndondo hari umuntu ushobora kwibaza kuko yarabuze ngo ni igikorwa cy'abasore eske n'abasore gusa bazoganira cyangwa se muzoganirizwa n'abandi bantu byifashe gute ndibaza ntabwo abazaganiramo bagomba kuba basore gusa kuko
kubyo dukene abantu bafite experience muri career zitandukanye bagomba kuzigisha aba basore bahereye kuri experience bafite urumva rero hazaba hari nk'urubyiruko haza harimo abantu bakuru bakuze aba mama aba papa n'abana barimo babyiruka aho bose barakene nubwo muzo kuri byitere urubyiruko ariko ni by'abanyamurenge bose urakoze hari ibintu hari amakuru tugenda twumva muri quartier de Kankibaze mwene data maseruka urabona nko muri Amerika bazavuga ngo nabasore bamahoro nabasore uranaro ahangaha abantu bakomeje kuba ko ngo ni ngo nabasore ba mutualite ngo nabasore duhereze nawe umuco kuri ico ngico kuri izo nkuru twumva koko kikirategurwa n'abasore ba mutualite kikirategurwa n'abasore ba mutualite ya Canada ya urakoze imasi kuri ico kibazo mu byukuri iki gikorwa ni igikorwa cyagitegurwa n'abasore b'abanyamurenge muri Canada badafite ahantu runaka bashyigikiye cyangwa baherereye ntabwo baherereye ahantu runaka ngo bareke ahandi iki ni igikorwa cyateguwe n'abasore b'abanyamurenge twese hano muri Canada kugira ngo twihuze dukorere hamwe tuganire ero muri ibyo bitekerezo byaje yize muri aba basore ntabwo iki gikorwa cyateguwe na mutualite runaka ni bice runaka ntabwo ari byo mu by'ukuri iki gikorwa ni igikorwa cy'abantu bose abantu bose turabatumiye nta muntu uherwe muri iki gikorwa buri muntu wese arakenewe deni abantu bavuga ati ngo no icyo gikogwa ni cya mutualite ngo kwanza wenda abasore nsimwe mwakagombye no kugitegura cyagombye gutegurwa na community turimo cyangwa se tubarizwamo kubera iki wenda kitateguwe nawe kigategurwa n'abasore gusa ya urebye ndabivuga en general hano aho duce cyangwa se mu yandi mutualite yahandi biragaragara ko urubyiruko rwasigaye inyuma rutafite ururebera nayo mpamvu haje igitekerezo twumva ko urubyiruko twahaguruka tudategereje kimuhana kandi urabizi ko mutualite yagiye ibibazo bigiye bitandukanye ariko abasore bafite imbaraga barashoboye bafite ubumenyi bakagira n'imbaraga ndetse bakagira nayo amafaranga yewe ku buryo icyo babasha kuorganiza icyo ari cyo cyose cyaba successful as long as ari ikintu cyiza kibahuza kandi kize n'impinduka muri societe yacu rero nayo mpamvu twabashomwa uyu mwanzuro ngo dutumire buri musore wese tuganire kuko ibintu byose bipfa kubera kutaganira nitumara kuganira tukabona ubwiza bwabyo ntabwo kizaba gusa ari igikorwa cy'umuri ku kwezi gusa kizaba ngaruka mwaka kugira ngo abasore noneho natwe tugerageze ama mutualite yara conflictinze bacikamo ibice ariko abasore baracyafite future yo gukora ibindi bintu bitandukanye n'indi generation igiye kuza ni nayo mpamvu twafashe uwo mwanzuro kugira ngo duhure n'abasore noneho dutekereze new ideas new purpose new vision none wenda umuntu ashobora guhita yibaza niki wohereza niki cyo kwemeza abantu noneho ko kino kintu kitari cya mutualite ya Canada cyangwa se kitari cya community niki ye fact wotanga no kugira ngo umuntu avuga ati aba bantu kuko ibyo bari gukora n'ibyo abasore gusa nyine bitabogamye ahantu yego urakoze nta muntu twakumiriye niyo fact ya mbere nta muntu n'umwe twegejeye ngo tuvuge ngo turashaka runaka ngo nkundi tumushaka no kuvuga ngo buri muntu wese uzi gusa ko ari umunyamurenge tout simplement birahagije si ngombwa kugira ngo tumenye uruhande uherereyemo n'uwo rugwaru nakano runaka ngo ntabwo dushaka kurumenya twe turashaka ko wowe uza gusa nk'umusore uparticipe muri conference twicire tugane wumve ibivugwa kuko ibizavugirwamo ni ingirakamaro kuri wa muntu uzaba waje ndetse yo n'utazabona umwanya wenda ari mu kazi bizamugira umumaro kubera yuko ni ijo bintu dukeneye cyane kurusha ibindi batubwira bitari ukuri rero abasore umuntu wese uzaba muri city ya Edmonton uzaba uri Quebec afite uburyo uzaba uri Montreal afite uburyo uzaba uri BC afite uburyo uzaba uri Toronto afite uburyo
ntabwo yimbiriwe bose bazaza tuganiriza bitatumirwa beza kandi bazadusharinga experience ibintu bitandukanye abo batumirwa mu zotumira nabo muri mitualite nabo muri mwineza oya mwibajije kuki kugira ngo ni ukuvuga gusa ngo twa pick in zap according in experience y'umuntu tuzi ntago birarangira kuko hari nabandi bakiba contact kugira ngo ba joining a team imaze gukonferima then tugire gute dukorere hamwe yaba ari uwo kuvuga ngo wenda ni urugero tukavuga ngo uyu nguyu wenda ngo no muri twirwane ngo no muri gumene ngo yinunde no ntago turebe ibyo ushobora kuri no muri gumene tukubona ama experience kwa tuzatuganira muri bya biganire ukaza ushobora kuri muri twirwane ufite experience yo kutuganiriza kugira ngo turebe icyo twungura ukazwa tuganiriza ntabwo rero dukeneye umuntu utubwira ngo urabona ngo wowe ngo ugeza uyu nguyu ngo ugarura uyu nguyu na uvuza kuri aho ngakore reka ngabaze Museveni aho nagiye numva abantu nyine bakomantinga cyane wenda banavuga ko iki kintu ari icya mitualite ari icya gumino aho umunyamakuru utikanga yavuze ko ashobora kuza muri iki gikorwa abati kuri kubera iyo mpamvu cyahagombye kukizamo nimba muri abasore bibigenga Museveni none kuba ngo akizemo kandi ari umuntu wenda abantu bavuga ati arwanya wenda abangaba cyangwa se ibitekerezo byiwe bimeze gucyari kumwebwe mukamwemerera kubera iki nibaza ko niba iki giterane ino conference niba ari urubyiruko rw'abanyamurenge nawe n'umunyamurenge icyo nico tugenderaho cyane itureba ngo wowe uri muri kuba gumino cyangwa ukaba twirwaneho ntabwo ari byo bibanziriza ubunyamurenge umunyamurenge niho duhuriye ariko ibitekerezo byawe byo kuba uri ushigikira gumino cyangwa twirwaneho izo twebwe ntibitureba kandi niba ubifite ubigumana ku giti cyawe ariko icyo dushaka no kubaka urubyiruko rw'umunyamurenge rw'abanyamurenge ruri muri Canada ibyo amacakubiri cyangwa amatandase bagenda bajamo bose ibyo twebwe ntitubikene no kumenya iyo myumvire icyo dukeneye kumenya ngo se urubyiruko rw'abanyamurenge ruragana he urubyiruko rw'abanyamurenge rufite iyihe future muri iki gihugu ese ni iki bakeneye ese ni iki dukeneye guhaha muri ano mahanga icyo nicyo dukeneye kuba rero warubajije ngo Rutikanga ngo ashobora kuza muri ino conference nge numva niki Rutikanga se si umunyamurenge uwumva ko atari umunyamurenge azamubwira reke kuza rero nta muntu n'umwe wimiriwe ari Rutikanga atumiwe ari abandi ba Rutikanga uraga Rutikanga n'uwagaragaye hari benshi batagaragaye nta parti dutumiye nta mitwarite dutumiye cyangwa ngo tureke iyindi abantu bose nk'abanyamurenge turabatumiye abapasiteri bacu turabatumiye ababyeyi bacu turabatumiye buri muntu wese uzabona uburyo n'umwanya turamutumiye ari welcome azaze muri conference urakoze nongeraho kandi gatoya kubera ko abantu hari igihe iyo ibintu bimeze gutyo byagiye muri ibyo bibazo by'abantu bari muri uruhande n'abandi bari muri uruhande njyewe ku giti cyane nk'umunyamuziki ntabwo ndi umunyamuziki w'icyama runaka ntabwo ndi umunyamuziki wa twirwaneho sindi umunyamuziki wa gumino sindi n'umunyamuziki wa android ndumunyamuziki w'umunyamurenge indirimbo ndirimba z'umuco hari akantu wavuze cyane nakunze uvuga ngo uti mbere yuko uba mbere yuko uba android mbere yuko uba gumino cyangwa twirwane kandi ibyo byose bizorangira usigara uri umunyamurenge azasigara ari kwa so izi ndirimbo turirimba ntabwo turirimbira kote runaka abantu bagomba kubyumva niba wowe ushigikiye abantu runaka jewe ni umumira nk'umunyamuziki ntabwo nzokuririmbira indirimbo zanyu aho mushigikiye
Tuzo, urumva ahantu hahuriye urubyiruko habahuriye n'imbaraga zikomeye no kuvuga ngo bigiye kuzana impinduka n'abandi batahuraga umunsi bazahura bazaramukanya bazahana za yambu mwese muzabona makoreba aho ngaho nta muntu tuzaho umwe mwaramutse cyangwa muhe yambu cyangwa ngo banahoberane kuko bizabaye sakwe sakwe ari soma kuri buri umwe wese ari wavuye mu ntara ari wavuye hafi bose bazahura bagumva ibiganiro bimo kuba bahure n'abasorenda batarasanzwe babona yewe na kuri uwo munsi hari abantu batari bazi ko ari abahanzi uwo munsi bazabona kuri uwo munsi bamwe bazaba siripuri n'ibintu bizahabe ni ukuvuga ngo kubera uburemere bw'ikintu twagihaye dutegerejemo impinduka nyinshi cyane ku buryo zizagera no kuri babandi bavuga ngo jewe ngo mperereye aho ndi mperereye aha bizabahuza reka dukirenge iki kintu abagenzi baje bagikomoje kijanye no kuvuga ngo rutikanga nje nigeze no kwivuga no kuruka duhuriyeho rutikanga hari abantu bazi ko rutikanga mbese ameze nko kumwe akoze genocide umukirimi ruba mbese n'umuntu uriteba byatanye kuburyo mukubise nk'irisho ndamukuze nko muhanda wahita wirukanga ariko rutikanga n'umuntu kimwe nabandi kandi amplis rutigang numunyamurenge then uvuze gukiwaho uhausa n'uno bavuga gukyo twa umuntu yaba ati nawe ufatikanyije nawe muza kora oya zimpamvu ntavuga ngo mfatikanye n'ibyo akora cyangwa ngo injewe mfatikanye n'ibyo akora kuko numunyamurenge ni naho umushikiriye gusa numunyamurenge ariko mu bitekerezo nitubihusha kuko sinatekereza nkuko atekereza kuko kimwe nuko nawe tiyatekereza nkuko ntekereza hari byo yavuga nje wenda ntanavuga hakaba nibyo yavuga nje naje ubwanje ntabasha no kumenya uburyo binakorwamo kuko buri wese afite ubyo akoramo ibintu kandi kindi cyakabiri uriya mugabo afite ikinyamakuru wari umunyamakuru ikinyamakuru abizi kigira auditorium lines umurongo ngenderwaho ni ukuvuga ngo ikinyamakuru cya rutikanga gifite umurongo wacyo uhanye udahuye ni Muhira TV ni kimwe n'ibingira byatwirwaho na gumino niko akunda ukundi isombe undi agakunda umuce ukavuga ati mvare nkubwerere njye nkunda umuce none uyu muce njewe niwe nkushoboye nawe ushobora isombe ni ukuvuga ngo niba ufite apeti isombe urakomereza ku isombe ntagomba gutera umuntu ku muce ufite apeti iki yahariye none reba bavandimwe rero uyu mugabo witwa Rutikanga afite inyamakuru cye gifite murongo wacu kimwe nuko nani mfite murongo ngenderwaho waje n'aba bagabo twese twicaye ahangaha dufite imirongo ngenderwaho rero bibe kiriya neza aho abanyamurenge bateraniye bazamuhe kariya kandi niba ushaka kumugira umu speak bazamuhamagara according in experience bamubonyemo aze abagezeho icyo agomba kubagezaho abandi banyamakuru bari sibyo hari uwababujije bo kuza uhereye nibaze niba hari undi muntu wese w'umunyamurenge wumva ko nagomba gupartisipa muri iki gikorwa naze vure nta muntu hehe naze aho zavuye n'ibyo avuga byose kuri TV yiwe no uburenganzira bwe bwo dukeneye kumva ibitekerezo by'abantu bose mu mpande zose kandi rero ntabwo muboza bapinganwa bataranabonana ngo basharinge ibitekerezo byabo abandi bamenye ngo ese aba nibo bari mukuru cyangwa ni abanga nibaze duhure twese hamwe tuganire twumva abafite ibitekerezo bizima njewe ubwo tugendera nk'urubyiruko rw'abanyamwe reka wenda mbaze Maseruka Maseru umusore wenda wumva bino bintu nyine karayifata nyine tayi tabiha gakiro cyangwa ntiyumve ko bimureba niki wowe umubwira ukujanye niki wowe umubwira akamaro bifite ku musore
wenda uri hano muri Canada cyangwa se muri America ufite ubujye ashobora kuza ariko akumva ko ntacyo bimaze. So murakoze cyane kuri icyo kibazo. Ndumva umuntu wenda utahwa igikorwa gaciro icya mbere wenda numubaza wenda nubwo tabisubiza ntegereje kwampa impamvu ni yihituma atagiha gaciro ni igikorwa se cyo gusebanya. Hari abantu bavuga ati no ati urabona kuko twatubiye urutikanga tubare kuma kumuvuga aturaho nabo batumiye mu urutikanga uramuko benshi bavuga ati kubera ko aje muri icyo giterane wenda ati abasore ntimugomba kukijamo ngene numva ibyo bitekerezo ntabwo ari ibitekerezo byiza. Icyo nubwira uwo muntu utawubiha imbaraga ari utuye muri Canada cyangwa se utuye muri Amerika ariko akumva akeneye kuza muri conference ariko wenda kuba yari umushako runaka azakijamo akabimara imbaraga kubera ko wenda badahuza imitekerereze n'umuntu runaka. Icyo numubwira ni umwe iwe azaze muri conference noneho outcome cyangwa se ibizavugirwamo ibizavamo nibyo bizamuha a clear idea y'ukuntu igikorwa kimeze ariko icyo noshishikariza abantu ni ukuza bakitabira conference ibintu bizovugirwamo nzi neza ko ari amagambo yo kubaka ijana ku ijana. Rero niyo mpamvu natumira buri muntu buri musore ikindi ni ubumwe bw'abasore guhura tukaganira ndetse no muri conference ndibwira wenda nima ntibeshe ko hari igikorwa cy'abasore bwite kizokogwamo kireba buri musore wese utuye hano muri Canada. Nkumva rero abantu ntampamvu yo kumva izo bitekerezo ngo babikurikire. Urakoze cyane. Ndondo hariho nk'umusore umwe yumva icyo kintu gisapotinga ariko yumva wenda afite nk'umubyeyi utagisapotinga ahubwo ati kubera ko muzi atagishigikiye ntabwo nokijamo kandi nifuza kukijamo. Uwo mubwira iki k'uwo musore? Uwo musore aba atari abo musore sinzi niba uwo mwita umusore kubera ko burya ikikwereka umusore abasore ni abantu bagira amarangamutima kandi bafata n'amadesiziyo yihuse. Ntabwo niba so ari umunebwe wowe utagomba kuba ashobora kumwumvisha ibitekerezo bigeranye no mu ikanisa. Niba so atari umukirisitu ntibisobanura ko nawe niba ukuze ngo uzovuga ati data ntiyabaye umukirisitu nanjye kumupagani ntuzi icyo wakora. N'ijambo ry'Imana riravuga ngo ntapfira izapfukamira iri naso ntazokuvugira ngo uri umwana wanjye wakoze aya makosa. Ariko icyo nabwira uwo muntu cyangwa se urwo rubyiruko nibahaguruke ababyeyi bacu ko barabyina bavamo reko turinjira nitwe murenge y'ejo nitutayitegura none n'ubundi tuzagenda tugwa mu makosa ababyeyi bacu bagiye bagwamo kandi imitego twarayibonye. Uzi kugwa mu mutego wabonye uko wabona ariko ukasa naho uri impumyi ukawishyiramo ukagufata kandi wenda undi muntu wamufashe wawukabati bakakubwira ngo hano hari umutego ukavuga ngo nawe ariko reka ndebe ko hari umutego ugashyiramo akaguha bivuga ngo kuba watekereje kure ariko nababwira ngo bafate amadesiziyo yabo baze nk'urubyiruko. Umuntu wese wumva ko yorwanya ubumwe bw'abasore b'abanyamurenge mu gushaka uburyo biyubaka uwo ntaba ari umubyeyi mwiza. Ariko umubyeyi mwiza n'ufasha abana kubaho umurongo mwiza w'ejo habo hazaza. Ari gihe ndabahavuga ati gica ke runaka agiye kwebza abana banje kabwiye ati no urumva abahabereka ko habagirira neza. Umuntu uhamagara urubyiruko kugira ubumwe no gutekerereza hamwe ngo barebe icyo bakora muri iki gihe turi mu bibazo bikomeye iwacu. Muzi ukuri umuntu ushobora kuvuga ngo umwana we ngo yagiye mu bintu bibi ntabwo abazi bibi n'ibyiza
Muzukuri aha ibibi turahazi naha ibyiza biraza. Ari umwana ufite ubwenge kuja guhura n'abandi ngo wenda yumve ukabona ko umwana wawe ari buyobe mu basore 500 baho ukabona ko wari uzoyoba ngaho ngako hayi afite kimba aya sanswe ayo byarangi deni hari abantu bashobora kuba bavuga ati iki kintu ni cya politique ati uyu kino gikorwa cy'aba basore barashaka kuzoza batanga imisanzu aho bari basanzwe bayitanga wenda mu gutabari wacu ko murashaka kubakura aho bari basanzwe bari murashaka kubashira muri ico kintu cyane mwamubwira wabivuga urakoze cyane ico kintu twakivuze no kuntangirira mbere dutangira nyine ibikorwa kugira ngo tuhure ngo rubyiruko contribution ni gihari ibikorwa by'urubyiruko tagomba kwibura ta contribution ya buri kose ihari ikeka wenda ari igikorwa kuri special twese twumvikanye ngo rubyiruko twagikora ariko mu gihe nta gikorwa runaka twateguye ngo urubyiruko tugomba gukora uriya muntu ntabwo twenda kumubyiga ngo viyari ngo aze nk'umubyiruko kumbaraga akomeza akorere hariya arimo gukorera ariko urubyiruko niruhura aviyari nk'urubyiruko aze ajoininga bagenzi be bakora igikorwa cy'urubyiruko icyo ushaka kubaza kugira ngo mbe specifique tamusanze wa buri kwezi uhari never mu rwego rwo kugira ngo twirinde ka kajagari kama contribution amwe ashankaremerera abantu ntago ariyo papasi yacu papasi ya mbere yacu ni uguhura ni bwa bumwe ni ugushinga imizi muri iki gihugu kuko ntawe udufasha kubera impamvu z'iki twagize damage ya community yacu mu turere dutuyemo ugasanga harimo amaparti n'amaparti ushobora gusanga wenda ntihari gumine gusa na twirwaneho gusa ugasanga hari indi pariti nono iri netre idafite nayo ibarizwa itazi n'ibyo ari byo ugasanga umuntu ari kuri urubuga ntazi ko agomba kubaho akumva nka rwanda rwa mbere abarizagaho abantu se ntimwagize mana urakoze cyane muri make nimba numvishe neza uvuze ko nta contribution ya buri kwezi kizi ngizi dusanzwe dukorera mu mantuza yacu gusa hariho contribution mu gihe hari igikorwa nk'iki ngiki pe hariho nka kino dukene ibikorwa byinshi bizahuza urubyiruko guhera kuri kukigize tuzakoresha tuzakishura amafaranga ntabwo ari ubusa guhera n'ahantu tuzahurira tuzahakodesha tuzahariha amafaranga murabizi muri iki gihugu nta kintu cya Afurika ihaba ntitwakubwira nguze muri sare y'abandi ngo wicare gusa nk'urubyiruko ngo wama wicara nta kintu wakontribuye ntabwo ugaragaje kameme nk'uburyo butameze neza ugomba kugira akantu wakora kugira ngo nimwicaranaga n'abandi mugire icyo muheraho tukira aho ngaho mbere ngo tuje kuri bagenzi bacu hanyuma tuje ku musozi w'ikiganiro cyacu abatumirwa ni bande kuko wenda bamwe bashobora kuvuga ati turarinze turebe abatumirwa nimba batazatumira abatumirwa bo muri mituwalite cyangwa se bo muri kugira ngo tumenye aho bari abatumirwa se bari confirmed ngo bavuga cyangwa abatumirwa bari confirmé ara bamaze confirma n'abandi dutegereje ko nabo bakonfirma kugira ngo nyine dukore team nyine yuzuye abapanelist bazaturuka hanze ya Canada yes dufite Rosa Mapendo azaturuka muri Arizona soon nawe azaba azabari muri team izaganiriza urubyiruko hano hari Apotre Rwema nawe azabari muri team izatuganiriza hari Pastor Michel ndetse nabandi bagiye batandukanye nabo badutegeje kuba confirma then bakajoininga team yego urakoze cyane rero ndondo nkawe kubita cyane kumuhanzi abantu ntibashobora kuvuga ati ndondo nawe bira nibikagiyemo kandi yari umuhanzi dukunda none agiye kuja muri bira bintu bisa nkaho ari byo natiku bene kuko tubona hari ababivuga gutyo kuko nabivuze ati kubera ko mwamutumira rutikanga iki kintu bakacyerekeza aho bari gutekereza wowe aho ubibona ko kubera ko wemeye gufata nk'iyo risike mbivuga gutyo muzukuri wenda hari ababitekereza gutyo ariko muri jewe ntabwo ntekereza ko ari risike kuri njye kuko ahantu hose hari umunyamurenge turahataranira
ntago tureba ngo uyu nguye ari muri uruhana nkuko nabisobanuye nje watumiye ubuzi kw'igikorwa cawe gukora ari cabanyamurenge izo si njura kubireba mu kontrole mu kontrole byo gomba gukora ariko nje nk'umunyamurenge indirimbo za nk'umuhanzi w'umunyamurenge indirimbo nzakoresha ni indirimbo z'abanyamurenge bose indirimbo z'umuco ni indirimbo zifite inyigisho ku bwoko ni indirimbo zikangurira abantu gukunda igihugu zikangurira urubyiruko kwiteza imbere no gufatikanya n'abandi tukubaka murenge y'ejo. Urakoze cyane. Tugana ku musozo rero Maseru. Bino bikogwa bihuza abasore. Byari bisanzwe bihari muri Canada. Abantu bashobora kuba bati wenda bino bikogwa bisanzwe bihari mu gihe gucamwa abasore, kandi abasore bari bafite umurongo runaka. Byaba bimeze gute? Haba hari hariho ihuriro ry'abasore bose muri Canada mbere ko mpanga kino kintu. Urakoze cyane. Mu by'ukuri ha huriro rya risanzwe ribaho ry'abasore muri Canada. Ni kubyo wenda umuntu ato bati ngo mugiye gucamwa abasore cyangwa se mugiye. Ntaryo wenda nimba tubeshe cyangwa se nimba mbeshe wenda azagira uwunduza avuye ngo warabeshe aze anyomose. Iri niryo huriro rya mbere iki nicyo gitekerezo cya mbere cyaje cyo kugira ngo bihuze urubyiruko rwo muri Canada kugira ngo duhure tubumwe dukorere hamwe. Ndese turanatekereza ko no muri conference ko hazabamo n'amatora y'abasore y'abayobozi bazayobora abasore hano muri Canada. Nayo mpamvu dutumira abasore ku bwinshi bazoze kugira ngo bazitorere abayobozi bazabayobora kugira ko iki ni igikorwa kitangira. Rero buri muntu wese aratumiwe ariko ku kibazo warambajije tahuriro iri niryo rya mbere yaritangira uyu munsi. Urakoze cyane. Rero twabonye mutumiramo abahanzi bagiye batandukanye ba Topito, ba King Patience, ba Neo D, ba Ripnosi, abo bahanzi bose se muzabishura cyangwa se nabona bagize ishaka byo kumva ko bagomba kuza mu ihuriro ry'abasore abanyamurenge. Mseve. Urakoze cyane. Muzukuri n'ubushobozi bubonetse ni byiza ko bishurwa ko ni abahanzi b'umwuga bakora kandi bifite umusaruro. Impamvu burya umuntu akenera undi ni uko abazi ko hari icyo afite agomba kumusangiza. So ndibaza ko yaboneka amafaranga ndibaza ko bose ari abanyamurenge kandi bagomba gushyigikira urubyiruko rwabo. Ataboneka ndibaza ko naho nta kibazo cyo bagihari mu gihe bemeye kuza gushyigikira urubyiruko rwabo. Ntabwo turebe amafaranga se dushyira imbere ahubwo turebe icyo abantu bagiye gukora future yacu. So uko bigenda buhoro buhoro n'amafaranga araboneka bakishyurwa nk'abahanzi mu gihe kandi naho ataboneka uko bifuza bari gufasha umuryango kandi buri wese ngira ngo muri mu bagiye batumirwa bose bagaragaje umwete wo kuza gufatikanya n'undi rubyiruko ruri hano. Murakoze cyane. Rero reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu Deni. Tugusozeza kino kibazo abasore bari muri Europe, abasore bari muri Australia, muri Amerika ho bisanzwe bihaba, natwe muri Canada biratangiye. Abasore bataratangira cyangwa se kabona ari mvuze muri Australia na za Europe ndetse no muri Afrika, wababwira iki, wabashishikariza iki kugira ngo nabo wenda babe bohaguruka bafate uyu mwanzuro mwafashe? Murakoze. Ikintu nabasha kuvuga kuri icyo kintu ni uko abasore bahaguruka bagatinyuka bagakora bakishyira hamwe kandi bakagira ikintu gito kwitanga. Ibi bintu birasaba sacrifice cyangwa se sacrifice, birasaba imbaraga z'umurengera kugira ngo umunyamurenge abuminga muri sita atuyemo, kubera ko nta bintu byose bizakorwa bishyigikiwe ijana ku ijana bizabona abantu bacantege babisubiza inyuma, ariko rwa rubyiruko ni rwahaguruka n'ubumenyi n'ubuhanga
n'ubushobozi bafite byanga byo byakunda iza bazaba baramprasa beza ba new community y'abanyamurenge bejo hazaza kuko bazaba baramprashe i community yabaye damage muri uburyo bafite indi myumvire mishi kugira ngo abanyamurenge bubake kibagire ku rwego runaka nuko urubyiruko ruhindura imyumvire bukabempoza ibitekerezo bishya bitandukanye n'imyumvire yabase ababyeyi babo inshuti zabo ibyo babwira bitarukura none bakihitira umurongo wabo bihitiyemo nkuko tubona kuvuga ngo buri kinyamakuru kigira umurongo ngenderwaho wacyo urubyiruko ukagira umurongo ngenderwaho wacyo kugira ngo umurenge hazuba kugira ngo umurenge hazabe cyangwa se kongo izagire new generation ishaka kwiteza imbere nuko community yacu abasore b'abanyamurenge bahaguruka aho bari muri Europe mu gihugu runaka bakishyira hamwe izambaraga bashize hamwe bazaziterura zubake murenge imbere nko kuri Japanese cyangwa China ariko bizaba kuri zambaraga zabo kwibwa bumwe bwabo neza ntego zabo yego arakoze cyane rero nshuti bavandimwe rero reka dusoze ikiganiro cyacu hano ariko mbere yuko dusoza nimba haba rufite ica ashaka kugeza ku basore ku bantu bakuru ijambo waba ufite kugeza ku badukurikiye nimba hara waba ufite ijambo tari nze ntorangura kanaka umwanya ni uwanyu dusoze ya murakoze cyane mbere na mbere amaje gushima umunyamakuru wacu Emas ikinyamakuru Imbira TV kemero katwakira ko dukoresha ikiganiro ndatinze ijambo nubwira abantu n'ubutumire turatumira buri muntu wese uhereye ku babyeyi bacu abapapa bakuru abamama bakuru abajene abasore bakiri batoya munsi yacu ntaribagirwa nibyiza ko navuga n'itariki wenda twinyoye kubaza ya urakoze cyane gushiraho n'icyo kintu igiterane kizoba ni tariki 25 26 ukwezi kwa gatandatu azaba ari n'iposho na nyiga ya ndangiza ijambo nyine ryo gutumira abantu buri muntu wese ariyegerejwe buri muntu wese aratumiwe bazoze bazareba ibintu bizaganirwamo bonyine bazajajinga baje ariko ntitakagira umuntu uzobwira imbogamizi yo kutaza ngo ni barunaka babiteguye ngo ni ibintu mbese bidafatika ni ibintu by'ubumwe nta yindi ntego nta yindi politiki ibiri inyuma dukeneye guhuriza urubyiruko rw'abanyamurenge muri Canada tugakorera hamwe tuzaganira byinshi tuzagira byinshi tuzatora n'ubuyobozi tugere n'intumbero so kuri ubwo buri muntu wese ariyegerejwe kandi uzabona umwanya karibu cyane nakoze cyane simba rundi wafite ijambo kanaje tubasezerano mu kiganiro ariko kandi tunabashimira abagerageje kudukurikira muri iki kiganiro tunashimira na Imuhira TV buri gihe mbona kabisa ufite umwete w'ibi bintu no kuva kera n'ubundi wabitangiye kera ibi nabyo nibyo gushimirwa kuko ni ubutwari ngira ngo ntumire abantu bose bo muri Canada badaherutse gutarama bazaze dutarame abakunzi b'umuziki w'indirimbo z'umuco cyangwa se zifite n'inyigisho zindi turabatumiye ngo muzaze dutarame hari ibihangano bishasha hari abahanzi bashasha ndizera neza ko umunsi uzababera umunsi mwiza rero kandi tubiteguye n'abatari muri no kino gihugu cya Canada bazava hanze hatandukanye muzaze dutaramane twongere twibuke Imuhira murakoze cyane ya murakoze cyane rero kudutumira kandi tubashimira Imuhira TV kuri consistency yanyu nyine mugira ngo mukore uyu murimo w'itangazamakuru umurimo utoroshye ariko mwiza wo kugira ngo abantu babashe gusakaza ibitekerezo byabo ndetse n'imyumvire yabo kugira ngo bayifashe community muri rusange rero icyo navuga dusoza ikiganiro ni ukuvuga ngo turatumira abantu bose baba bari muri city cyangwa herya yayo twebwe twara hostinze n'ibintu bizakomeza bikaje n'umwandi ma city n'aga tukaba joininga
tugakomeza tukunga ubumwe ndetse no kugira ngo dukangure urubyiruko kugira ngo tushobe gukomeza gukorera hamwe. Rero nta muntu uhejwe n'umwe n'umwe, umwana mutoya guhera ku myaka 15 kazamura, ababyeyi bacu muzaze muduteringa mu bitugu tubane namwe, mwumve ibyo abasore banyu batekereza, haba muri buryo bwa community, mu buryo bw'igihugu, mu buryo bwo kwiteza imbere, mu buryo bwo gusubira ku mashuri y'abari baracikije, ubwo bazabona courage kugira ngo basubireyo. Rero ni ibiganiro byiza bigamije kubaka umusore w'umunyamurengano muri Canada. Ntego ni intangiriro, intangiriro yose ni yakuzi 100% kuko abantu babyumva, ariko bifite imbaraga, bifite intego, kandi bizatugirira umumaro. Nyuma ya conference tuzagira feedback nziza. Rero tubavandimwe, rero reka dusoze ikiganiro cyacu hano, tubashimira mwebwe mwakomeje kubana natwe. Rero ikiganiro nibishoboka tuzagenda tubabaza cyangwa tugenda dutumira abandi basore batari abangaba n'abandi barusheho kutuganiriza ibintu byiza nk'ibi ngibi bari batubwiye. Rero reka tubashimire abatumirwa bacu kuba mwatwitabye kandi tubaha courage ku bikorwa byiza, icyo ni ikintu cyiza. Mboneraho no gushishikariza n'abanya-Europe, reka tuzumve abasore bo muri Europe nabo bahuye bakoze ibi bikorwa, ndetse na Australia, ndetse no muri Afurika n'ahandi hose. Rero tubasezeho, nawe utaha tugira amahoro. Bye bye.